Kudashaka gusangira ubuyobozi no kudashaka nyine gukorana bishobora gukurura ubushyamirane bwenda gusa no guhimbira no guhembera intambara. Ntayihari ntigaragara, ariko kuba nyine abantu bamwe baba baterana umugongo n'abandi, nta handi biba bigana. Impamvu rero bikaba nyine ari ukutaganira, ari ukutumva ko twese turi Abanyarwanda bamwe, ikaba mu by'ukuri idatandukanye n'ikintu bita irondakoko ritaracika burundu, aricyo nifuriza cyane cyane Abanyarwanda bari hanze, kuko hari abanyapolitiki babashuka, bababwira bati: "Mwebwe mwahunze muri Abahutu, mumenye ko muri Abahutu." Ibyo bababwira byose, ibyo nkabagewe nifuza mvuga nti: abantu nibumve ko ntabwo bahunze kubera ko ari Abahutu, bahunze ari Abanyarwanda. Ni impunzi z'Abanyarwanda bashobora kureka ubuhunzi, icyo kibazo cy'amoko bakakirengagiza, kuko ntacyo twigeze tugira. Twagize ikibazo cy'ubutegetsi bubi bwitwaje amoko, bubwira abantu, bubigisha kugira ubwoko. Urumva ko muri iyi gahunda nyine yo gusangira ubuyobozi, yo guhuza abari hanze n'abari mu gihugu, dufite nyine iyo nshingano yo kubabwira nti: dusenye iyo mipaka iri mu bitekerezo byacu, twubake u Rwanda rumwe, cyane cyane ko n'u Rwanda rukeneye Abanyarwanda bari hanze. Ibyo nibyo byatindaho. Abanyarwanda bari hanze bumve ko ari imari ikomeye cyane dufitiye ubukungu.